Igihugu cy'u Burundi mu byago bikomeye cyane kirasumbirijwe bikomeye cyane nyuma yo kwikururikisha cya FDL cyamaze kwakirwa ku butaka bw'u Burundi kihuza byo n'igisirikare cy'u Burundi FNDB abagize umutwe wa FRN bagahurizwa hamwe mu ishyamba rya Kibira muri operasiyo Karundu yari igamije guhungabanya umutekano w'u Rwanda mwabantu umwe ahantu harongera kumvikana operasiyo Karundu yiswe Nkuba imaze guhitana abasirikare barenga 1,800 biganjemo abasirikare b'igisirikare cy'u Burundi FNDB abasirikare ba FDL yemwe na FRN bari mu bikorwa Karundura bya gisirikare mu ishyamba rya Kibira harakomeza kumvikana iyi operasiyo Karundura ikomeje kwitwa Inkuba ikomeje kurwa n'abasirikare batazwe nyuma gupfubya umugambi Karunda wa FDL ndetse n'umugambi wa Perezida Félix Antoine Tshisekedi wo gushoza ibitero Karunda ku butaka bw'u Rwanda kugeza ubu imirambo irakomeza gutoragurwa ku bwinshi mu bice byinshi bitandukanye mu ishyamba rya Kibira kugeza ubu ibi byose byongeye kuba ikibazo gikomeye cyane ku butaka bw'u Burundi bitewe n'impfu nyinshi z'abasirikare b'abarundi aba wazarindo aba FDL naba FRN bakomeje guswa batanzi kwa n'abasirikare bataramenyekana kugeza ubu ibi byose bikaba ari bibazo bikomeye cyane byongeye gusumburutsa bikomeye cyane guverinoma Perezida Evariste Ndayishimiye aka General Neva mu gihe yari mu bikorwa byose ku butaka bwa Congo byo kwifatanya n'igisirikare cya FRDC kurwanya M23 bya nyabyo mu burasirazuba bwa Congo mwabantu umwe n'amakuru akomeye cyane akubiye muri raporo za gisirikare avuga kantu ko kandi mu makuru mashya yongeye kuboneka muri operasiyo Karundu ikomeje gukorwa bucece ikomeje guca igikuba ku butaka bw'u Burundi ese byifashe bite mu ishyamba rya Kibira akomeje gutoragurwa imirambo butitsa zigizwe n'ingabo z'abarundi FDL ndetse na FRN ibi byose ni mu makuru akomeye cyane mashya akomeye cyane aturuka mu ishyamba rya Kibira ku butaka bw'u Burundi agaruka kantu ku kandi amakuru mashya muri operasiyo Karundurwa ikomeje gukorwa mu ibanga rikomeye cyane ku butaka bw'u Burundi sibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande u Rwanda rwasabye urukiko rwa yasi gutesha agaciro ibirego byose rurwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa ngo bitewe n'ingingo Karundura zikomeye cyane no kwigeza nkana gukomeje kuranga ubutegetsi bwa Kinshasa kuko ari ibirego bidashingwa mwabantu umwe ibintu byongeye gukomera ku buryo bukomeye cyane nyuma ku butegetsi bwa Kinshasa butanze ikirego gikomeye cyane kirego igihugu cy'u Rwanda gukomeza kwenyegeza no gukomeza kugira ukuboko gukomeye cyane bikorwa byose byo guteza umutekano mu kimu burasazo bwa Congo mwabantu umwe ibintu bikomeje gukomera ku buryo bukomeye cyane byongeye kuba gaterera nzamba hagati ya guverinoma z'ibihugu byombi ndavuga Congo u Rwanda byongeye kwicara hamwe mu rubanza Karundura uruhande rwose rugatotora kamwe ku kandi mu birego bashinjanya birimo iby'u Rwanda gushinja Congo gufatanya na FDL mu bikorwa byose bya gisirikare ku butaka bwa Congo Congo nayo igashinja u Rwanda gufatanya na M23 kohereza abasirikare ku butaka bwa Congo kwifatanya n'uyu mutwe mu bikorwa byose bya gisirikare bikomeje kujya imbere ku butaka bwa Congo ese iki kibazo gikomeye cyane cyongeye kuzamura ibibazo bikomeye cyane byifashe bite u Rwanda rwashingira kuki ruvuga ko iki kirego kigomba guteshwa agaciro byeruye ibi byose ni mu makuru akomeye cyane twamaze kumenyekana ku kandi agezwe ku mutekano politiki na demokrasi afitanye isano n'ibazo Karundura bikomeje guca ibintu ku butaka bwa Congo nanone kandi turongera tugaruka ku butaka bwa Congo mu bice byose bigenzurwa na M23 ibigenzurwa na FRDC twongere tureba akantu ku kandi twifashe raporo nyinshi za gisirikare turebe uburyo byiriwe uburyo byaramutse ndetse n'uburyo byifashe muri iyo masaha y'umugoroba ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Congo mu rugamba Karundura rukomeje guza M23 na FRDC ku buryo bukomeye cyane isake harugira kumvikana operasiyo Karundi ikozwe byiriwe n'igisirikare cy'intare za Sarambwe harugira kumvikana ambushi Karundura yatezwe byiriwe kwa Resoha FRDC mu bikorwa byose bya gisirikare mu butaka bwa Congo ubwo hagurukaga mu gice turagarukaho ku buryo burambuye igabye gitero Karundura mu kindi gice kigenzurwa na M23 ni igitero cyari kigamije kujuru bya M23 bya nyabyo hagafungurwa umuhanda w'ingenzi cyane mu bikorwa byose bya gisirikare kwa Resoha FRDC irimo ku butaka bwa Congo nanone kandi General Omega akomeje guhigwa byero n'ubutegetsi bwa Kinshasa igisirikare cya FRDC cyari Karungu ku buryo bukomeye cyane ngo kirashaka kwivugana byeruye guhagarika byeruye General Omega uyoboye FDL mu bikorwa byose bya gisirikare ingabo za FDL zirimo ku butaka bwa Congo mwabantu umwe harumvugira kumvikana urunturu ku buryo bukomeye cyane hagati ya General Neva n'igisirikare cya FRDC ese
kuki kwariswa FRDC igisekere cya FRDC by'umwihariko gikomeje kuhiga bukware General Omega bifatanya mu bikorwa byose bya gisekere byo kurwanya M23 ku butaka bwa Kongo. Ibi byose ndetse n'andi makuru akomeye cyane yiriwe ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Kongo, amakuru agizwe ku mutekano politika na demokrasi na makuru akomeye cyane tujye kugaruka kwa gatanu kuri gatanu muri zinkuru zikomeye ni kuri uyu murongo mugari ubageza amakuru agizwe ku mutekano politika na demokrasi. Inshuti z'akadasoka turongere turaba tumiye muze na note twongere duhure kuri uyu murongo mugari duhure mukanda ku ijambo subscribe ni hasi gato kuri buto y'umutuku mukande no kunzogera ubundi mujye mukomeza kubana natwe gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye. Tubahayika twihuta cyane reka dutembere mu bice byose mu burasazo bwa Kongo turiho uburyo byifashe mu bice byose bigenzurwa na M23 n'ibigenzurwa na FRDC twogene tugenzura akantu ko kandi tubageza amakuru y'uburyo byiriwe ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Kongo. Turaheri Goma mu murwa mukuru wa Kivu Amajyaruguru na kidasanzwe cyongeye gukorerwa muri uyu mujyi nyuma y'igihe humvikana operasiyo Karundura no ka butindi yaranzwe no gusubiranamo gukomeye cyane hagati ya Wazalendo na FRDC bapfaga kugabana ibyavuye mu byo bibwa ndetse na Wazalendo zikongera kubuzwa gukora ibikorwa byose by'ubugizi bwa nabi. Ibi byateye gutwana mu mitwe hagati ya Wazalendo na FRDC mwabantu mwe ahantu hongiye kumvikana urugamba rukomeye cyane hagati ya koresa FRDC n'abagize ba Wazalendo bifatanyije mu bikorwa byose bya gisirikare byo kurwanya M23 ku butaka bwa Kongo. Amakuru akomeye cyane aturuka Igoma mu rwa mukuru wa Kivu Amajyaruguru nuko umutekano wiriwe mu bice byose by'uyu mujyi mwabantu mwe ngo gusarungira kumvikana ibikorwa byose byo kurwanya ivugururo rimwe rw'ikinyarwanda ubwoko bw'abatutsi muri uyu mujyi. Abaturage bakora umwuga w'ubucuruzi bakomeje gushirwa ku gitutu gikomeye cyane na guverinoma ibitabagambanye ibyitso bya M23 ibyitso by'u Rwanda ngo mu bikorwa byose u Rwanda rwifatanya muri M23 ku butaka bwa Kongo. Iyo niyo makuru akomeye cyane yiriwe Goma mu rwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru. Nanone kandi reka tunyarukire muri teritwari ya Ruberu hongiye kumvikana urugamba rukomeye cyane hagati ya M23 na FRDC ku buryo bukomeye cyane. M23 irongera kwigaragaza mu bikorwa byose bya gisirikare byo kugerageza kwigarura ibice byinshi bisigaye byo muri teritwari y'Urubero kujurira byerekwa FRDC. Kugeza ubu M23 Urubero yakoresheje inama abaturage batuye muri uyu mujyi yongera kubizeza gufata umujyi wa Butembo ikirukana mu byerekwa FRDC igakurikiza ibice byose bisigaye byo muri teritwari y'Urubero yongera kwemezeza abaturage batuye muri uyu mujyi ko yiteguye kwerekeza mu bindi bice bitandukanye byo muri Kivu Amajyepfo by'umwihariko igehera mu ntara ya Ituri ikirukana FRDC ikirukana ba Wazalendo ikirukana ba FDLR ikanirukana umutwe wa ADF naru ukomeza gukora ibikorwa byose by'ubugeze bwa nabi muri Ituri. Mwabantu mwe ni byinshi bikomeye cyane byaranze na M23 birimo kongera guhikaze ndetse yongera kwakirwa byo n'abaturage batuye muri teritwari ya Rubero yongera kubizeza byinshi birimo kongera gusigasira ibikorwa byose remezo byo muri iki gice kongera icyo ari cyo cyose cyateza imbere abaturage kwifuriza abaturage gukomeza kugira umutekano kwiza abaturage umutekano urambye mu bice byose bigenzurwa na M23 muri iyi ntara yo muri Kivu Amajyepfo. Mwabantu mwe urugendo rukomekera rwa M23 rurakataje rwo kuboza ibice byinshi byo muri Kivu Amajyepfo muri Kivu y'Amajyaruguru. Mwabantu mwe tuvuye Irubero aya niyo makuru yiriwe muri iki gice reka twerekeze muri teritwari ya Masisi. Teritwari ya Masisi ku misozi ya Ndumba ibweramana ndetse n'ibindi bice byinshi ngiye kumvikana ibitero shuma gusa byoroheje hagati ya M23 FRDC ku buryo bukomeye. Kugeza ubu ngiye kumvikana intambara Karundura yatangijwe n'ibitero Karundura byatangijwe na koresa FRDC ngo yashaka kugerageza kwirukana M23 muri bice byo muri teritwari ya Masisi igisirikare cy'Intareza Sarambwe ngo cyongiye kwirwanaho kinyamwuga kirinda abasi sivire kirinda ibyabo ngo cyongera kurinda ibice byose kigaro muri teritwari ya Masisi muri yanda hirida subira inyuma ngo kirakomeza kugenzura ibice byose gatanu kuri gatanu intambwe ku yindi metero kuri metero ngo ndetse gikomeje kurwana cyerekeza imbere kigaro bice bisigaye ngo kikirukana byeri y'umwanzi ariko rwa FRDC ku buryo bukomeye cyane. Tukiri muri teritwari ya Masisi reka turebe neza neza isake mu gace gafatwa nk'amarembo ya Goma kabarizwa mu birometero 20 muri byo uvuye Goma mu rwa mukuru wa Kivu Amajyaruguru harongera kumvikana ibitero Karundura intambara ka butindi hagati ya M23 na FRDC ku buryo bukomeye cyane. Kugeza ubu M23
ngo no yigabye igitero karunda kera kabye ku gisirikare cya FRDC ngo ashaka gusenya ibikorwa byose bikomeje kubaka mugengero wa sake byubakwa byero n'igisirikare cya FRDC ngo mu gutegura ibitero shuma byo gukomeza kujujubya M23 ku buryo bukome cyane kugeza ubu isake hamaze guhindurwa gace kirimbukire ku buryo bukome cyane harakomeza kumvikana intambara karundo hagati ya M23 na koresha FRDC igerageza gufungura umuhanda sake Minovo ngo mu gushakira inzira ibikorwa byose bya koresha kujujubya M23 ndetse no kugerageza guhura M23 muri aka gace gafatwa nk'amarembo akome cyane y'umujyi wa Goma sibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande muri teritwari ya Rucuru hasusibye ibikorwa byo gusukura operasiyon ya zakozwe na M23 zo kwikiza ibacengezi ba FDL abawazarendo n'abandi bose barwana ku ruhande rwa koresha FRDC bagaye ibitero bya hato na hato bigamije guteza umutekano muke mu bice bigenzurwa na M23 naho na rugamba rwiriwe na rugamba rwabonetse hagati ya M23 na koresha FRDC kugeza ubu muri teritwari ya Rucuru hose hararangwa umutekano mu bice byose bigenzurwa na M23 sibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande reka tugaruke byimitse mu bibazo bikomeje kuba hagati y'u Rwanda na Congo ibibazo bishingiye ku bibazo bya FDL bikongeye gushingirwa byere ku kibazo cy'umutwe wa M23 washinjwa kuba wafashwa n'u Rwanda mu bikorwa byose bya gisirikare uyu mutwe urimo ku butaka bwa Congo kugeza ubu twabagije amakuru ko u Rwanda rwamaze kuregwa byero n'igisirikare cya Congo n'ubutegetsi bwa Kinshasa mubarega muri kiko rukuru rw'umuryango wa EAC rubazwa neza neza muri Tanzania kugeza ubu mu bikuye mu nyandiko irimo ibirego birego u Rwanda harimo gukomeza kwenyegeza ibikorwa byose by'intambara kwifatanya na M23 mu bikorwa byose by'intambara bikomeje guteza umutekano mu burasirazuba bwa Congo ngo gukomeza gukora ibikorwa byose by'ubugizi bwa nabi birimo itsembatsemba ngo ry'ice kimwe cy'abaturage batuye ku butaka bwa Congo ndetse n'ibindi bibazo byinshi birimo kuvogera ubusugire n'ubutaka bwa Congo ibi ni ibirego bikomeye cyane ubutegetsi bwa Kinshasa bwareze igihugu cy'u Rwanda muri kiko rukuru rw'umuryango wa EAC kugeza ubu u Rwanda mu kwiregura gukomeye cyane rwasabye ko uru rukiko rwakwirengeza kwirengagiza iki kirego cyose ruregwamo byero n'ubutegetsi bwa Kinshasa rwashingiwe ku ngingo nyinshi zirimo ko mu birego ngo byanditswe mu rurimi rw'Igifaransa ndetse bakanakoresha iringara bakirengagiza gukoresha ururimi rw'Icyongereza nk'uko ari rwo rurimi ruhuriweho muri uyu muryango bakongera gushingira ku kuba ubutegetsi bwa Kinshasa bakomeza kunyegeza ibikorwa byose bigamije guteza umutekano muke ku butaka bw'u Rwanda rukora n'inyagaro Rwanda zose bagakomeza kwifatanya na FDL nanone kandi u Rwanda rugashingira ku kuba ubutegetsi bwa Kinshasa burushinja gufasha M23 ngo gusa nta kimenyetso na kimwe kigaragaza ko uko u Rwanda rutanga ubufasha bukomeye cyane kuri M23 ndetse rwongera gushimangira ko nta ngabo rufite ku butaka bwa Congo ibi byose bikaba ari ibishingirwaho igihugu cy'u Rwanda kivuga ko ibirego byakwirengagizwa byero n'urukiko mpuzamahanga rw'umuryango wa EAC kugeza ubu ibintu byongeye gukomera ku buryo bukomeye cyane harumvikana ibintu bikomeye cyane hagati y'u Rwanda na Congo umwe kurakomeza kuba mubi uganisha ku ntambara amagambo y'ubushotoranyi niyo akomeje kuranga ubutegetsi bwa Kinshasa mwabana umwe ibintu bikomeje gukomera ku buryo bukomeye kugeza ubu mu magambo aho ratangazwa buri munsi mu buyobozi bwa Kinshasa nuko bavuga ko bugikomeje gutegura umugambi kandi no gutangiza intambara yo ku butaka bw'u Rwanda bukavuga ko ngo bwiteguye gusubiza intambara aho yaturutse iri mu burasirazuba bwa Congo igasubizwa aho yaturutse aribwo bavuga ko ari ku butaka bw'u Rwanda na n'u Rwanda rukavuga ko rwiteguye ndetse ruhora rwiteguye no gurwana no guhangana byero n'umwanzu wari wese bityo rwiteguye ibitero byose bizaba ku butaka bwa Congo kubisubiza ku butaka bwa Congo rukavuga ko byaba ngombwa rushobora kuzabasangana ku butaka bwa Congo byose akaba ari bwo ho bikomereza akaba ari ho birangirizwa bya nyabyo ibi byose birongera gukangura benshi bikongera gutera ubwa bukome cyane hagati y'ibihugu byombi mwabana umwe ibintu bikomeje gukomera ku buryo bukome cyane sibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Congo mu burasirazuba bwa Congo ku musozi wa Rushagara muri teritwari ya Rubero harongera kumvikana ibikorwa bihambaye bya gisirikare byasakiranyije M23 na FRDC ivumbi ryongera gutumuka bya nyabyo ongera kumvikana urugamba rw'injyana mu hagati ya M23 na koresha FRDC kugeza ubu M23
yongeye kujujubwa byeruye n'ibitero kanura byakoreshwa FRDC itifuza ko uyu mutwe ukomeza kwidegembya mu bice byose wigaruye muri teritwari Rubiru ukomeze kwerekeza ibikorwa byo bya gisirikare ku mujyi wa Butembo n'ibindi bice byose by'ingenzi byo muri teritwari Rubiru ni mu gihe umutwe wa M23 ngo witeguye gukomeza guhangana byeruye na FRDC ku buryo bukomeye ndetse ngo kwigarura mu mujyi wa Butembo n'ibindi bice bikomeye cyane byo muri teritwari Rubiru kugeza ubu igisirikare cy'intare za Sarambwe ingabo z'impinduramatwara ku butaka bwa Kongo ngo zirakomeza kwerekeza ibikorwa byayo bya gisirikare mu bice byose ngo umutwe wa M23 ugomba kwerekeza ndetse no kongera ibikorwa byayo bya gisirikare muri Kivu amajyepfo hakabuhozwa ibice byinshi by'ingenzi cyane hagarika ubwicanyi n'ibikorwa byose by'ubugizi bwa nabi bikomeje kuyogoza intara ya Ituri muri Kivu amajyepfo ndetse n'izindi teritwari zikomeye cyane mwabana umwe ibintu bikomeje gukomera ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Kongo M23 ikomeje kwisanga ifite akazi kenshi kugeza ubu ngo mpaka igomba kurwana na FRDC kugeza ku ndunduro kugeza ku mwuka wa nyuma igagarika ibikorwa byose byakoreshwa FRDC ku butaka bwa Kongo hagati ya Wazalendo na FRDC ibintu bikomeje gukomera ku buryo bukomeye barakomeza gupfa byinshi mu musaruro mbumbe uva mu bikorwa byose by'ubusahuzi n'ibindi bikorwa byose by'ubugizi bwa nabi bakomeje kwijandikamo mu rugamba rukomeye cyane bakomeje kwifatanyamo bahangana na M23 ku butaka bwa Kongo ku munsi w'ejo harongera kumvikana gusubirana mu gukomeye cyane kwabaye hagati ya Wazalendo na FRDC batacyumvikana ingingo ku ngingo ibikorwa byose bifatanyamo bya gisirikare ku butaka bwa Kongo ivumbi ryongeye gutumuka byanyabyo abaguhangana gukome FRDC yongeye gutakaza bikomeye cyane Wazalendo nayo yongeye gutakaza nyuma yuko bongeye gukorana mu ku buryo bukome ese ibi byose byabereye he byifashe bite ibi byose ni mu makuru akomeye cyane twamaze kumenyekana ku kandi aturuka ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Kongo nanone arongera kumvikana intambara ikomeye cyane ibikorwa bya gisirikare FRDC yahigagamo FDR ku buryo bukomeye cyane ngirashaka kwirukana FDR irimbura abarwanyi ba FDR mu bice byose ku butaka bwa Kongo nyamara ibi byose ni ibikorwa na operasiyo yiswe ikinamico yakozwe byero n'ubutegetsi bwa Kinshasa biciye muri leta majoro FRDC mu bikorwa byose bya gisirikare ku butaka bwa Kongo ibi byose ni umupango ukomeye cyane wabaye hagati w'igisirikare cya FRDC n'abafatanyabikorwa bacyo ba FDR bifatanya mu bikorwa byose bya gisirikare mu ku butaka bwa Kongo mwabana umwe ngo ni umukino wakinwe mu buryo bwo kwereka amahanga ko FRDC yongeye kurwanya FDR ikirukanwa mu bice byose ndetse itakibarizwa ku butaka bwa Kongo ese ibi byakozwe bite byifashe bite ibi byose ni mu makuru akomeye cyane twamaze kumenya gatanu kuri gatanu aturuka ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Kongo turagarukaho ni kuri uyu murongo mugaru bagezwe amakuru agezwe ku mutekano politiki na demokarasi inshuti za kadasoka turongeye turabatumiye muze nanone duhure mukanda ku ijambo subscribe ni hasi gato kuri buto y'umutuku mukande no kunzogera ubundi mujye mukomeza kubona twa gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye tubahaye ikaze. Igisirikare cy'intare za Sarambwe M23 cyongeye gukora operasiyo zikomeye cyane mu bice byo muri teritwari ya Masisi teritwari ya Rubero za Warikari ibintu byongeye gukomera ku buryo bukomeye harongera kumvikana operasiyo karundura zakozwe mu mayeri ya gisirikare ya M23 mu rugamba karundura uyu mutwe urimo ku butaka bwa Kongo rwo kubohora abanyakongo ibice byose byo mu burasirazuba bwa Kongo kugeza ubu arongera kumvikana akantu gakomeye kakozwemo bikomeye cyane kwa sa FRDC mu bikorwa byose bya gisirikare byakorewe muri ibi bice kugeza ubu M23 yongeye gutungura benshi mu bikorwa byarimo ku butaka bwa Kongo abandi bati kuko igomba kubohoza ibice byose byihuse bisigaye mu burasirazuba bwa Kongo ngo bigomba gufatwa Butembo n'ibindi bice byose bikomeye cyane bizwe mu koreso FRDC bigomba kwigarurwa n'igisirikare cy'intare za Sarambwe kuko cyasaze byanyabyo ngo kirashaka kubohoza ibice byose kigahagarika FRDC ikirukanwa mu bice byose mu burasirazuba bwa Kongo mwabana umwe izi operasiyo karundura zongeye guteza ibibazo bikomeye cyane muri koreso FRDC yongeye gutakaza ingabo ikakwibikoresho ndetse ikongera kwamburwa ibice by'ingenzi bikomeye cyane muri
teritwari ya Masisi ndetse na Rubenu ahumvikanye urugamba rw'injyana muntu ku buryo bukome. Estel izi operasiyo karundura igisirikare cy'intare za sarambwe cyazikoze zite byifashe bite ibi byose ni mu makuru akomeye cyane twamaze kumenya gatanu kuri gatanu mu makuru akomeye cyane aturuka ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Kongo. Turagurukaho ku buryo burambuye tubakubita makuru y'idonido akantu ku kandi ku buryo byifashe n'uburyo ki izi operasiyo zakozwe byero n'igisirikare cya M23. Si ibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande igisirikare cya Sadeke kiri mu butumwa bwiswe Samedi arasi ku butaka bwa Kongo kifatanyamo na koalisiyo ya FRDC mu bikorwa byose bya gisirikare byo kwirukana M23 ku butaka bwa Kongo. Cyongeye kongera ingabo, cyongera intwaro zigomba kwifashishwa mu rugamba kandi rwo kwirukana M23 ku butaka bwa Kongo. Kugeza ubu ibintu bigiye gukomera ku buryo bukomeye cyane ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Kongo. Harongera kumvikana urujya n'uruza rw'indege za Antonov zikomeje kudeployinga ibitwaro karundura bya Sadeke ku kibuga cy'indege cya Goma. N'intwaro ziri guturuka muri South Africa y'epfo, izindi zigaturutswa Tanzania ngo mukuza kwifashishwa mu bikorwa byose bya gisirikare. Izi ngabo z'umuryango wa Sadeke zirimo mu butumwa bwiswe TAMIDRC ku butaka bwa Kongo. Ese ibi byo byifashe bite? Ibi byose ni mu makuru akomeye cyane twabategure ku mutekano, politiki na demokarasi, aya ndetse n'andi menshi azindutse ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Kongo. Ni amakuru akomeye cyane tujye kugaruka ku buryo burambuye kuri uyu murongo mugari bagezeho amakuru agezweho ku mutekano, politiki na demokarasi. Nshuti z'akadasohoka, turongere turabatumiye muze nanone duhurire kuri uyu murongo mugari. Duhure mwibuka gukanda ku ijambo subscribe ni hasi gato kuri buto y'umutuku, mukande no kunzogera. Ubundi mujye mukomeza kuba natwe gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye. Tubahaye ikaze. Igisirikare cy'intare za sarambwe mu bikorwa byose bya gisirikare kirimo ku butaka bwa Kongo kirongera kumvikana neza mu bikorwa byose bya gisirikare muri operasiyo karundura y'indimbura abagabo cyakuriye muri teritwari ya Masisi mu rugamba karundura cyatangijweho na koalisiyo ya FRDC ku buryo bukomeye. Kugeza ubu ku misozi ya Ndumba ndetse na za Bweramana M23 yahakoreye operasiyo karundura yongera kwibasira koalisiyo ya FRDC yari kambitse muri ibi bice, umaze kagaba ibitero karundura mu bice byose bigenzurwa na M23 muri teritwari ya Masisi. Kugeza ubu koalisiyo ya FRDC yahuye n'ibyago bikomeye kuko yibasiwe n'igitero karundura cya M23 n'ibitero bivugwa ko M23 yagabye yifashishije abasirikare basaga 400 ngo bagabye igitero karundura kuri FRDC zirezwe neza za muri ibi bice. Ni ibitero byari bigamije gusenya defense za FRDC zari zishinzwe ibikorwa byose bya gisirikare byo kujujubya M23 muri teritwari ya Masisi. Biravugwa ko ngo abasirikare ba M23 bakoresha imbunda za AK-47 ndetse bongera kuvundereza ibisasu biremereye bya mota mu birindiro bikambitsemo FRDC. Ndetse biravugwa ko ku misozi ya Ndumba Bweramana pozisiyo enye za FRDC zasenywe bikomeye cyane na M23, abandi bakicwa nk'ibimonyo, abandi bakirukanka kibuno mamaguru. Nyuma gushushubikanishwa byero n'ibikorwa bya M23 ahantu haguye abasirikare ku buryo bukomeye cyane kuruka kandi rwa koalisiyo ya FRDC. Kugeza ubu ibi byose byongeye gutera icyuho gikomeye n'ubwa bukomeye cyane ku ruhande rwa koalisiyo rwongeye gutsindwa byeruye. Ibikorwa byose bya gisirikare rwatangijwe muri teritwari ya Masisi ngo rushaka kwirukanamo M23 mu bice byose igara muri teritwari ya Masisi. Kugeza ubu aha hantu harakomeza kumvikana urugamba rukomeye cyane hagati ya M23 na FRDC ku buryo bukomeye. Ibi byose ni inkuru zikomeye cyane ziratwerekeza Isake mu birometero 28 byo ngo kandagira igoma. Aha hantu harakomeza kumvikana irimbukiro ku buryo bukomeye cyane hagati ya M23 na FRDC. Iki ni gice cyamaze kwitwa ikirimbukiro bya nyabyo bitewe n'ibikorwa byose bya gisirikare bikomeye cyane bikomeje kubera aha hantu. Kugeza ubu koalisiyo ya FRDC ikomeje kurya akarungo ku buryo bukomeye ngo irashaka Sake igice cy'ingenzi bya nyabyo gifatwa nk'amarembo y'umujyi wa Goma. Irashaka kwirukana M23 Isake kuyikumira gukomeza kugenzura Sake n'ibindi bice bikomeye cyane byo muri teritwari ya Masisi. Kugeza ubu igisirikare cya FRDC kirakomeza kugaba iterukana kuri M23 ngo kirashaka gufungura umuhanda Sake Minovo kubera no kubwiza ndetse n'indi mihanda myinshi ihuza Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo. Ibi byose no gushakira inzira ibikorwa byose bya gisirikare bya koalisiyo mu buryo yakwerekeza ibitero mu bice byose bigenzurwa na M23 ku butaka bwa Kongo. Mwabantu umwe Isake yarakomeza kubera agace k'irimbukiro ku buryo bukomeye kuko M23 irashaka agace k'ingenzi bya nyabyo ikomeze gukumira ibikorwa byose bya gisirikare bya koalisiyo ya FRDC. Ni mu gihe koalisiyo ya FRDC ikomeza kugaba ibitero kandi biremereye bya hato na hato kuri M23, Isake irashaka kwigarura aka gace k'ingenzi kifashishije
yifashishwe mu bikorwa byose bya gisirikare byo gutegura ibitero rushuma byo kugaba mu bice byose bitandukanye bya M23 ndetse na gace kafashe kwa FARDC gufungura imihanda myinshi yafunzwe na M23 ginigu umujyi wa Goma bya nyabyo utandukanye umujyi wa Goma n'ibindi bice byinshi byihuza umujyi wa Goma na Kivu Amajyaruguru na Kivu Amajyepfo kugeza aho ni ikibazo gikomeye cyane cyongeye kubera ikibazo n'umutwaro ukomeye cyane kwa Lisoa FARDC yamaze gufungirwa Goma mu mujyi rwagati ikanirwa bikomeye cyane na M23 kugeza ubu koalisiyo irashaka gufungura inzira zose zihuza umujyi wa Goma n'ibindi bice byose mu burasirazuba bwa Kongo ibi byose nibikomeje guteza urugamba kano rw'irimbukiro bya nyabyo mu bice byose bigenzurwa na M23 ku butaka bwa Kongo sibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande reka twerekeze muri teritwari ya Rubero akomeje kumvikana ibikorwa byose bya gisirikare bikomeye cyane hagati ya M23 na FARDC anongera kumvikana naho operasiyo kano ndakozwe byera n'igisirikare kinareza sarambwe ngo mu gutsinda ibitero byose bya FARDC gusenya inkambi zose zikambitsemo koalisiyo ya FARDC zifashishwa mu bitero byose FARDC gaba kuri M23 muri teritwari ya Rubero kugeza ubu koalisiyo ya FARDC irakomeza kumvikana mu bikorwa byose bya gisirikare byo gutangira M23 igakumirwa kugera mu mujyi wa Butembo ni mu gihe M23 ikomeza ibikorwa byayo byose bya gisirikare yikezwa muri uyu mujyi ngo mu gutsinda ibikorwa byose bya gisirikare bya FARDC gusenya ibirindiro byose bya FARDC ngo kuko umujyi wa Butembo ariyo ndere y'ibikorwa byose by'ubugizi bwa nabi butegurwa na FARDC bikigabizwa mu bice byose bigenzurwa na M23 ku butaka bwa Kongo mwabana umwe arugira kumvikana irimbukiro ku buryo bukomeye cyane ubwo koalisiyo FARDC yagabwe ibitero karundura mu bice byinshi bitandukanye byo muri teritwari ya Rubero bigenzurwa na M23 kugeza ubu ngahantu M23 yongeye kwakorera agasha ku buryo bukomeye yongera gutsinda ibitero byose bya koalisiyo kugeza ubu ngamakamyabiri ya FARDC yongeye gutwika byero na M23 imbunda zisaga kuri 20 zongera gufatwa byero n'igisirikare kinareza sarambwe abasirikare benshi bapfiriye muri operasiyo abandi birukanka kibuno mamaguru kugeza ubu ibi byose biratanga ishusho yo gutsindwa kwa nyako k'ubutegetsi bwa Kinshasa ku ntambara kanundo vanganyemo na M23 ku butaka bwa Kongo mwabana umwe amakuru akomeye cyane aturuka muri iki gice aravuga ko ari urugamba kanura rw'inkona bagabo rwa nyarwo M23 yongeye gukora operasiyo karunda yo kwihanangiriza FARDC igaragaza ko kubi no kubwiza ikomeza kwerekeza ibitero byayo karunda mu mujyi wa Butembo ndetse ko igomba kubohoza uyu mujyi vuba na bwango sibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande mu mashyamba ya Zawarikare harongera kumvikana ibikorwa kanura by'intambara byahuje M23 na FARDC ku buryo bukomeye cyane urugamba kanura rwatangijwe na koalisiyo FARDC yashakaga kwirukana M23 muri ibi bice mwabana umwe ivumbi ryongeye gutumuka ku buryo bukomeye cyane igisirikare kinareza sarambwe cyongeye kwigahagararaho ku buryo bukomeye cyongera kwivugana abasirikare ba FARDC nubwo kugeza ubu n'amakuru y'umubare w'abasirikare bapfiriye muri iyi operasiyo karunda yakorewe muri ibi bice biravugwa ko igisirikare cya FARDC cyongeye gutakaza ku buryo bukomeye cyane wamaze kirukanwa mu bice byose byo muri teritwari mu mashyamba ya Zawarikare mwabana umwe ahantu ngo habereye urugamba kanura rw'imbaraga hagati ya M23 na FARDC ngo birangira igisirikare kinareza sarambwe kirukanye igisirikare cya FARDC ku buryo bukomeye ibi byose nibikuye mu makuru akomeye cyane societe civile aturuka muri iki gice akongera kwemezwa na raporo za gisirikare zivuga kanu ku kandi ku buryo byifashwe mu bice byose byabereye mu rugamba hagati ya M23 na FARDC ku buryo bukomeye cyane sibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande ingabo za SADC ziri mu butumwa bwiswe SAMIDRC ku butaka bwa Kongo mu burasirazuba bwa Kongo ubutumwa bwo kurwanya M23 ikirukanwa igasembwa mu bice byose bizwimo ku butaka bwa Kongo ngo zongererwe ingabo zongererwe ibikoresho ngo bigomba kwifashishwa mu rugamba rwo kurangiza M23 byanya byo ku butaka bwa Kongo kugeza ubu amakuru akomeye cyane aturuka i Goma mu burwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru aravuga ko indege Antonov ituruka muri Tanzania gaturuka muri Afrika y'Epfo ngo zongiye kurandinga mu burasirazuba bwa Kongo ku kibuga cy'indege cya Goma zizanye ibikoresho kanura ngo bigomba kwifashishwa na SADC mu bikorwa byose byo gutsinzura M23 ikarimburwa ku butaka bwa Kongo ibi byose biragaragaza ishusho y'urugamba rukomeye cyane rugomba gukara mu bice byose bitandukanye ku butaka bwa Kongo mu gihe koalisiyo FARDC ikomeje kongererwa ibikoresho ikadeployinga umubare mwinshi w'abasirikare mu bice byose biri hafi yaho M23 ikambitse mu burasirazuba bwa Kongo mwabana
ahantu ibintu bikomeje gukomera ku buryo bukomeye cyane. Birumvikana ko koalisiyo FARDC gishobora kuba igiye kongera guhagurutsa ibitero by'indege mu bice byose bigenzurwa na M23 ku butaka bwa Congo, akaga kakongera kugura abaturage batuye mu ntego za M23 nyuma y'uko bashobora kwibasirwa n'ibitero kanura bishobora kugabwa buhumyi. Ibitero by'indege nk'uko byagiye bigenda mu bice byinshi bitandukanye birimo nka Mwiso n'ahandi henshi mwibuka mu burasirazuba bwa Congo kugeza ubu, aha hantu ibintu bigiye gukomera ku buryo bukomeye cyane.